Urwanda rukazaba umurwa mukuru wa Afrika hagati noneho Afrika igiye kimwe twazayitunganya tumaze gukuramo iyi mipaka Afrika kazaba umurwa mukuru w'isi nkuko nakabivuze nabiharaniye ibyo bityo rero Urwanda n'abanyarwanda bashoje bahishiwe kubera impamvu nziza za politike dufite kandi perezida wa Ruda naba narashizeho iyi Ruda niyingira kamaro Ruda yakataraboneka Ruda ishobora kugaragaza ubutunzi bw'u Rwanda n'ishingiro yayo bityo rero dushaka u Rwanda ruzabe uburyohe u Rwanda ruzabe uburyohe igihe runaka uburyohe nshaka kuvuga nta bundi u Rwanda niruba uburyohe ruzabe uburyohe ku mpamvu nziza nyinshi 200 ukurikize iyi karita y'u Rwanda u Rwanda benshi barugize urwandiko umuhanga asoma ntaheze kuva kera myaka nayindi kwandika mu Rwanda byavuka nta muntu wigeze yiga u Rwanda ngo arusome arusobanukirwe arusobanurira abanyarwanda bityo rero u Rwanda nicyo gihe cy'uko abaruda barusobanura bitewe na Ruda ifite impamvu nziza nyinshi 200 Ruda niki Ruda ni ishaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 mu cyongereza aricyo twise Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good many causes bityo rero u Rwanda na Ruda muri Afrika ku isi igihe kimwe ruzaganza Ruda izaganza izayobora ishireho gahunda nziza mu Rwanda itunganya Afrika izira imipaka Afrika yongere yitunganye iyigire umurwa mukuru w'isi naho u Rwanda ruzaba umurwa mukuru wa Afrika bityo rero nge barafinda Sekikubo Fred umusaza w'ukuri ukosora makosa yose aba umusaza ugamije kuzakuraho imisoro ku butaka ku mazu ku basoreshwa bato ku bana bavutse kwigira ku buntu amashuri abanza nayisumbuye kaminuza zikagabanyirizwa bose bakiga kuzamurana ku butaka kutongera kwimura umunyarwanda ku butaka bwe ahubwo bubaka igorofa ndende aba babanyamafaranga ariko imiryango ibanza hasi be yanyiri butaka kongera umushahara abarimu abasirikare abaganga kubaciriritse gusora ugejeje miliyoni 6 z'igishoro ku musoreshwa muto amashuri amavuriro amasoko agasimbura gereza mu gihugu cyacu cy'u Rwanda inteko iraje yakera gukemura imanza zose mu ruhame rw'inteko nyarwanda gacaca yahozeho gakondo no kuvuga ibi bishaka kuvuga iki nishaka nyarwanda rizatsinda iryo ntarindi ni Ruda no kuvuga konte y'umwana izajya ishirwaho ubwiteganyirize bw'amashuri akivuka nababyeyi abaterankunga hamwe na leta Ruda president barafinda Sekikubo Fred ibyo byose kubihuza huza uyu wari umusogongero ku mpamvu nziza nyinshi 200 nitubihuza byose nibyo bizuba ku Rwanda ugahita ruba vitensi ya mbere vitensi ya kabiri ya gatatu muri Afrika yose tugakomereza ku isi yose tuzayitunganya turi abanyarwanda b'i Rwanda iwacu Rwanda tuzakora amateka meza tubere Afrika urugero rwiza tuzabera n'isi yose urugero rwiza murakoze murakarama abaturi y'isi mwese b'abanyarwanda b'abanyafrika n'abisi mwese nta kibazo tuzabitaho